mwiriho bakundwa bene data namwe nshuti muteraniye hano ahangaha muri kuri kurigewe numugisha ukomeye kuba ndi kumwe namwe kugira ngo mbasuhuze kandi mbasabira kumana imigisha nyisabira buri wese muri mwebwe icyapa imigisha y'esukirisito mareka w'isezerano ikabana na buri wese muri mwebwe ndetse nange ubwange ikambaho kandi atwemerera gusobanukirwa gahunda ye ijyanye n'uyu munsi wa nyuma maze aduhishurire ibyanditswe ni uko atwigisha bino bintu byose by'ubuhanuzi bugomba kubaho muri kino gihe cy'irezo kandi adutegurire guhindurwa no kujyanwa mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama kuri uyu munsi wa nyuma mu izina ry'iteka ry'umwamiyesi Yesu amen amena kandi amen muri uyu mwanya isomo dufite ni ubwiru bw'impanda ivuga ku munsi wa nyuma ndifuza gusoma icyanditswe kiri mu bya igice cya mbere umurongo wa cumi n'uwa cumi na rimwe aho intumwa yohana itubwiriti ku munsi w'umwami wacu n'arindi mu mwuka inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'impanda rivuga riti ndi alpha na omega itangiriro n'iherezo icyampa imitima yacu imana ikayihesha umugisha ijambo ryayo kandi twemerere dusobanukirwe ubwira ubw'iyi manda ariyo ivuga ku munsi wa nyuma iri ni ijwi rikomeye ry'impanda ivuga kuri uyu munsi wa nyuma nimwicare mwese nyamuneka umukundwa wacu umwami Yesu ukristo ndetse atubwira ku birebana n'irijwi rikomeye ry'impanda abitubwira mu byanditswe bigiye bitandukanye nuko akabitubwira aha mu butumwa bwiza bw'amata y'igice cya makumyabiri na kane umurongo wa mirongo itatu na rimwe agira ati azatumisha bamara reka abijwe irirenga ry'impanda nuko bateranye intore ze ahangaha bundi bushya twongeye kumva isezerano ry'impanda y'imperuka cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda rigomba kumvikana ku munsi wa nyuma rero mu bya aho twasomye hatubwiye ko iri jwi rimeze nk'iry'impanda ryabwiye yohana ritimo ndi arufa na omega itangiro n'iherezo none se arufa na omega ni inde itangiro n'iherezo ni inde ni umukundwa wacu umwamiyesukirisito iri ni ijwi rya Yesu yesukirisito ryo ku munsi wa nyuma, arimo avugisha abana be arimo avugisha itorero rye muri kino gihe cy'irezo aricyo gihe twebwe ubungubu turimo rero twese turifuza gutega amatwi kumva iri jwi rikomeye ry'impanda kuri uyu munsi w'umwami ariwo munsi wa nyuma none se umunsi wa nyuma ni uwuhe ni iki dushingiye ku byo imana ivugira muri petero mu rwandiko rwe rwa kabiri igice cya gatatu umurongo wa munani aho ngaho ni ahavuga yuko tudakwiye kwirengagiza ibi ngibi tubwirwa nk'uko byanditse ahareka tubisome ariko bakundwa iri jambo rimwe ntirikabasobe yuko ku Mwami Imana umunsi umwe n'imyaka igihumbi ari nk'umunsi umwe ndetse na none byongera kumvikana muri zabure mirongo cyenda wa kane bivugwa n'umuhanozi mwose nawe asubiramo ibyo ngibyo rero igihe ibyanditswe bivuze umunsi umwe mu maso w'umwami cyangwa se umunsi w'umwami ibyo ngibyo bisobanuye mu biremwa abantu ko ari ikinyagihumbi ni ukuvuga ngo imyaka igihumbi iminsi y'imperuka rero iyo ngiyo niyo ibyanditswe bitubwira ariko igashushanywa cyangwa se ingana n'imyaka ibihumbi bitatu iyo myaka yatangiye muri irya minsi ya jesucristo ubwo we yari afite imyaka iri hagati y'ine n'irindwi y'ubukuru kandi na n'ubu turacyakomeje kuba turiho mu minsi y'imeruka kubera yuko iminsi y'imeruka ni ikinyagihumbi cya gatanu ikinyagihumbi cya gatandatu n'ikinyagihumbi cya karindwi rero turatahura yuko apotre cyangwa intumwa petero, nawe yongera kutubwira mu rwandiko rwe rwa mbere ibyanditse mu gice cya mbere umurongo wa cumi n'umunani ukageza kuri makumyabiri avuga ati kuko muzi yuko ibyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro mwatojwe na ba sekuruza banyu atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ayo umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara ariyo ya kirisito Wamenywe n'imana cyera isi itararemwamo ariko akerekanwa mperuka y'ibihe k'ubw'urukundo mwakunzwe iri herezo ry'ibihe rero aribwo hagaragajwe umwana w'intama w'imana arebe wakuyeho ibyaha by'abari mu isi abikoreye ku musarikaruvari mwumvise yuko yari yaragenwe isi itararemwa kugira ngo azagaragarizwe hano ku isi ari mu mubiri wa kimuntu narangiza apfire ku musarikaruvari ariko se n'irya yari yaragenwe ko azagaragazwa ni ku iherezo ry'ibihe cyangwa se mu minsi y'imperuka rero kuri iryo herezo ry'ibihe ari nayo minsi y'imperuka nibwo mese yagombaga kuza kirisito akaza agapfira ku Musare musarikaruvari bityo yarangiza agakuraho ibyaha by'abari mu isi rero mu gihe umuntu yumvise kubwirizwa ko ubutumwa bwiza akizera yesu kirisito nk'umucunguzi we ibyaha bye bikezwa n'amaraso y'umwana n'intama bihera ko bikagenda bite umwuka wa kirisito wera ko ukaza kuri uwo muntu ukamwinjiramo bityo uwo muntu akavuka avukiye mu bwami bw'imana maze muri uwo muntu hagakorwamo ukundi kuvuka gushya rero ni nk'uko umuntu kugira ngo abarirwe mu muryango aba agomba kuwuvukiramo rero niyo mpamvu dutahura yuko no kugira ngo umuntu yitwe ko ari muryango w'imana mu bwami bw'imana mu itorero Yesu kirisito uwo muntu aba akeneye kubanza kuwuvukira mu itorero Yesu kirisito kandi maze ibyo ngibyo bikamubaho nyuma yo kwizera kirisita nk'umucunguzi we akakira umwuka we wera uko niko kuvuka gushya kuba kubaye kuri uwo muntu ari nabyo kirisita yabwiye ni kodemu mu gice cya gatatu mu butumwa bwiza bwa yohana umurongo wa mbere ugakomeza rero mukumva kumva bunobwira uburebana no kuvuka gushya ari naho umuntu iyo avutse ubwakabiri ahera ko yakira umwuka wa tewufaniya umwuka wo muri dimansiyo ya gatandatu cyangwa se dimansiyo ya gatandatu ku munsi wa nyuma uwo muntu akazakira umubiri ufatika w'iteka ryose uwawe ubwiza umuntu akazagira ishusho n'imisusire by'umukundwa wacu mwami yesu kristo kandi uwo muntu akaba afite umubiri w'iteka ryose ufatika n'umubiri wa tewufaniya wo mu idimansi ya gatandatu kandi w'iteka ryose uko niko tuzabana iteka ryose n'umukundwa wacu Umwami Yesu ukirisito turi mu mubiri wa gisore uzagaragara iteka ryose ufite imyaka iri hagati ya cumi n'umunani na makumyabiri n'umwe rero abo bantu bazakira uwo mugisha amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana n'intama kandi yanditswemo isi tararemwa rero igihe kirisito yagenwaga n'imana isi itararemwa ngo azaze gupfa aho ndetse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwihariko n'intama ndetse hari handitswemo amazina yacu yanditswemo isi itararemwa niyo mpamvu rero kirisito yavuze ati intama zanjye zumve ijwi ryanjye zikankurikira rero ni aho kirisito avuga ku ntama ze avuga yuko azaba afite intama zitari izo mu mukumbi wa wa heburaya yohana igice cya cumi umurongo wa cumi na kane ukageza kuri cumi na gatandatu mige mwungeri mwiza kandi menye izange izange zikamenya nkuko data amenya nanjye nkamumenya kandi mfira intama zanjye mfite n'izindi ntama zitari izo muri uru rugo ni ukuvuga ngo abo ngabo ntagaraho mu mukumbi w’abaheburayo abo ngabo mu yandi magambo ni abanyamahanga nazo nkwiriye kuzizana zizumva ijwi ryanjye kandi zizaba umukumbi umwe zigire umwungere umwe rero aha ngaha mwumvise uburyo kirisito avuze yuko intama ze zizumva ijwi rye none ubungubu kirisito yarapfuye arazuka azamurwa ajya mu ijuru kandi ntabwo yigeze aguma hano ku isi kuva igihe yagendeye ntabwo yigeze agaragara mu mubiri ufatika umubiri wawe undi yari afite mbere ariwo nyuma y'iminsi itatu yarazutse arazamuka ajya mu ijuru none se ni gute kirisito none yagombaga kuba ari ku isi harimo avugisha intama ze kandi intama ze ijwi rye. yagombaga kuba ari yesu kristo ariko mu mwuka wera arimo yigaragariza muri bamesaje be bo muri buri gisekuru niyo mpamvu rero dufite kino gishushanyo mbonera kigaragaza itorero ry'umwami yesu kristo muri buri gisekuru ndetse ba bamesaje bo muri buri gisekuru kandi muri buri marike mesaje buri umwe ni we yesu kirisito yagiye yigaragarizamo Mwuka wera yarangiza akavugisha intama ze akavugisha abana be nabo barangiza bakumva ijwi rye baryumvira mu gisekuru bagenewe kubamo kandi barangiza bagashyirwa mu mukumbi w'umwami ari ryo torero ry'umwami yesu kirisito aho ngaho niho bagiye bavukira ubwa kabiri ariho bana b'abahungu n'abakobwa b'imana aho ngaho kandi niho bagiye bashyirwa muri buri gisekuru nuko rero marayika mesaje wa mbere yabaye paul kandi ni weyesu christos arimo mu mwuka wera arimo avugisha ishyanga rye abahamagara bakusanyiriza hamwe nk'intama ze zo hagati mu banyamahanga aho ni muri aziyeho hagati nanone kandi tugatahura uburyo paul yavugaga ati ntabwo ari jya uriho ahubwo ni christ uri muri gihe rero murabona uburyo kirisito mwuka wera niwe wagiye yigaragaza ari muri pawuro ahamagara akusanyiriza hamwe ntihamaze mu gisekuru cya mbere cy'itorero ry'abanyamahanga yesu kirisito mwuka wera niwe wari wihishe kandi akihishura ari muri pawuro arimo asohoza umurimo wari ujyanye n'igisekuru cya mbere cy'itorero ry'abanyamahanga rero bityo bityo uko niko hajyiye hatumwa buri mesaje mpayika mesaje muri buri gisekuru uwo nguwo niwe yabaga yambayemo umubiri muri mpayika wa buri gisekuru nuko yarangiza anyuze muri mpayika mesaje we akavugisha intama ze nuko akazihamagara zikumva ijwi rye zigakusanyirizwa hamwe imbere mu mukumbi w'umwami ariho mu itorero ry'umwami yesu kirisito rero uko niko byagiye bimera muri buri gisekuru muri bino bisekuru birindwi byose by'itorero ry'abanyamahanga naho rero ku munsi wa nyuma noneho hashyika igisekuru kiba gikomeza imfuruka igisekuru cy'urukundo rwa kimana aho yesu kirisito nanone azaba arimo yigaragariza kandi akaza abarimo avugisha intambaze akaza barimo bahamagara abakusanyiriza hamwe hano mu mukumbi w'umwami ari ryo torero ry'umwami yesu kirisito mu gisekuru isekuru kiba gikomeza imfuruka kuri uyu munsi wa nyuma none hose nimurinde yesu kirisita azaba arimo avugiramo kuri uyu munsi wa nyuma ijwi ikome ry'imanda cyangwa se impanda y'imperuka azaba arimo avuga ku munsi wa nyuma avugira mu muntu umuhanuzi umuhanuzi mesaje wo mu gihe iseka urugero rukomeze imfuruka ndetse muri dispensasiyo bw'ami anyuze muri iyi mesaje rero we itoro Yesu kirisita zaba ririmo ryumvira impande izaba irimo ivuga ku munsi w'umwami iyo irijwe rikomeye ry'impanda cyangwa se ino manda yimeruka niyo yumvikana no mu n'umubyeshu igice cya kane umurongo wa mbere ahatubwira ibi bikurikira ndifuza gusoma kino cyanditswe kigira kiti hanyuma y'ibyo ngiye kubona mbona mu mw'ijuru urugi rukinguye kandi n'umva ryajwe nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda rimbwira riti zamukuze hano ntwereke ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo rero mwumvise uburyo iri jwi rimeze nk'iry'impanda ariryo jwi rya kirisito risezeranije kutumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze ariko ntituzamuka tukagera aho nawe azaba aravuze ati zamukuze hano'' aho niye tuzazamuka tujya nimugizeho ko urubyibuho rikomeza imfuruka none se nikiwe azaba arimo akora yesu kirisito mwuka wera azaba arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho bidatinze hano mu gisekuru cy'ibiro bikomeza imfuruka nyuma y'ibyamaze kubera mu bisekuru birindwi cyangwa se ibihembwe by'itorero ry'abanyamahanga none se nimurinde azaba arimo amenyekanishirizamo bino bintu byose bigomba kubaho bidatinze ni hariho uwo kirisita azaba arimo arimo atuvugisha akoresheje ijwi rikomeye ry'impanda akoresheje ubutumwa bwiza bw'ubwami kandi akazi afite ubwo butumwa arimo aduhishurira bino bintu byose bigomba kubaho kuri uyu munsi wa nyuma hashingiwe ku buhanuzi bwa bibiliya noneho reka amatwi twumve ngo nimurinde ninde uyu mesaje uzaba uhari ku munsi wa nyuma akazi ariwe igikoresho cya kirisito kugira ngo kirisito ari muri uyu mesaje atuvugisha muvugira akoresha ijwi rkomeye ry'impanda kandi aduhamagara adukusanyiriza adushyira mu mubiri w'ibanga ugizwe n'abizera ariwo mukumbi we imbere mu gisekuru cy'uber ikome z'ifuruka ndetse muri dispensasiyo y'ubwami ni we wasezeranije kutumenyesha bino bintu byose bigomba kubahvba bidatinze kandi anyuze muri mesaje azaba afite muri kino gihe ni muri we azaba arimo atumenyesherezamo bio bintu byose bigomba kubavba bidatinze reka twumve ngo ese uyu muhanuzi mesaje n'inde ibya makumyabiri na kabiri gatandatu aravuga ati arambwira ati ayo magambo nayo kwizerwa nayo ukuri kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abantuzi yatumye mureka wayo kwereka imbata zayo ibikwiriye kubaho vuba ese ni inde ntumwa ya yesu kirisito atumye kugira ngo hanyujwe muri uyu marayika mesaje umuhanuzi amenyekanishizwemo ibintu bigomba kuhovaho bidatinze uyu ni marayika w'umwami yesu kristo ni umuhanuzi mesaje w'umwami yesu kristo omu gisekuru yikomeza ifuruka muri dispensasio y'ubwami uyu ni umuhanuzi wa disipensasiyo kandi afite ubutumwa bwa disipensasiyo ubutumwa bwiza bw'ubwami ubutumwa bwo muri disipensasiyo ya karindwi ariyo disipensasiyo ya nyuma kandi niyo dispansiyo y'ubwami niyo mpamvu rero kirisito anyuze muri marike mesaje we aje afite irijwi rikomeye ry'impanda cyangwa se impanda y'imparuka aribwo butumwa bwiza bw'ubwami aje arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma mu bya esheshatu makumyabiri na kabiri wa cumi na gatandatu na none kirisito arongera agashimangira yuko atumye marayika we aho avuga ati yewe yesu ntumye malike wanjye guhamiriza mwebwe ibyo byose ku bw'amatorero ese ninde yesu avuze yuko yatumye ni malike mesaje we ntera anyuze muri uyu malike mesaje we ariwe ku munsi wa nyuma intore zaba ziteze amatwi zirimo zumva impanda ivuga kuri uyu munsi wa nyuma none se ntimwumvise uburyo byose byoroshye byose biroroshye ni nk'uko kirisito yagiye avugira muri buri muhanuzi mesaje yo muri buri gisekuru cy'itorero ry'abanyamahanga kandi iryo jwi ryabaga ari ryo manda yo muri buri gisekuru kuko impanda ni ijwi rya kirisito none ubungubu ku munsi wa nyuma mu gisekuru isekuru ibereye ko imeze avuga akoresheje ijwi rikomeye ry'impanda ni ukuvuga ngo avuga akoresheje ubutumwa bwa disipansasiyo ubutumwa bwiza bw'ubwami akatubwira bino bintu byose bigomba kubava bidatinze maze bityo akadushyurira buno bwira bwose bw'ubuhanozi bugenewe uyu munsi wa nyuma ni bangahe muri mwebwe bari bazi ko iminsi y'imperi ukariki nyagihumbi cya gatanu cya gatandatu cya karindwi ntabwo mwarimu biza ariko noneho murabizi kubera iki ku ijwi rya kirisito ijwi rikomeye ry'impanda cyangwa se impanda y'imparuka niyo yakomeje kuvuga muri kino gihecyerezo kuko turi ku munsi wa nyuma niba twongeye kuri karindare imyaka y'ubukererwe ubungubu ifite ubungubu twamaze kugira mu kinyagihumbi cya karindwi ariwo munsi wa nyuma mu yandi magambo rero turi mu kinyejana cya mbere cy'ikinyagihumbi cya karindwi ntuvuga ngo turi mu kinyejana cya makumyabiri na rimwe aricyo kinyejana cya mbere mu kinyagihumbi cya karindwi rero ibyo ngibyo niko bimeze niba ibintu koko tubifashe nk'uko bimeze kuri kalendari y'imana ariko mwitegereza uburyo dukomeje gukoresha ino kalendari y'ibiremwa abantu ariyo yasubiye inyuma ubu ngubu harabura imyaka itatu kugira ngo tugere mu kinyagihumbi cya karindwi mu yandi magambo tugere mu kinyejana cya makumyabiri na rimwe nuko rero mwumvise aho twisanze muri kino gihe turimo ubu twisanze mu gihe igihe cy'ijwi rya yesu kirisitu arimo avugisha abana be avugisha intama ze akabavugisha akoresheje ijwi rikomeye ry'impanda akoresheje ubutumwa bwiza bw'ubwami ariko avugira muri marayika mesaje we rero twebwe twisanze turiho hano ku isi kugira ngo bigende bite kugira ngo tube turimo dutega amatwi Impande irimo ivuga kuri uyu munsi wa nyuma n'ijwi rya kirisito kugira ngo tube duteze amatwi ijwi rya kirisito ariyo manda yimperuka n'ijwi rikomeye ry'impanda rivuga ryumvikana muri kino gihe cy'iherezo ritumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze rero twari duteze amatwi ubwira ubw'impanda ivuga ku munsi wa iri n'ijwi rya yesu kristo ryumvikanira muri marayika mesaje we arimo aduha ubutumwa bwiza bw'ubwami kandi akoresheje buno butumwa arimo aduhishurira buno bwira ubwose bino bintu byose bigomba kubava bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma rero mwumvise uburyo umvise kandi tukaba dusobanukiwe iminsi yimperuka ariyo ni ikinagihumbi cya aauyaaanu no cya kandi iyo minsi itatu y'imeruka cyangwa se ibinyagihumbi bitatu byanyuma ese niikie kinyagihubi noneho cyanyuma kandi kaba ari munsiwaya wimeuka niikinyaihumbi cya karindwi ari nawo muns w'umwami uu cya karindwi ari cyo kinyagihugu cya karindwi ubungubu twebwe twamaze kugeramo turimo niba ariko kuri karendare ibirimo abantu bafite twongeyeho kuri iyo karindare imyaka y'ubukererwe ifite none se karendare y'imana nayo yaba yarasubiye inyuma yego karindare ibirimo abantu yasubiye inyuma ariko se karindare y'imana nayo yasigaye inyuma ndatekereza ko atari ko bimeze namwe se ni uko ese ninde wasubiza inyuma karindare y'imana nta n'umwe nuko rero niba karindare y'imana itarasigaye inyuma rero ubungubu turi ku munsi wa nyuma mu kinyagihumbi cya karindwi turi ku munsi w'umwami aribwo ijwi rya kirisito rimeze nk'ijwi rikomeye ry'imana rigomba kuba ririmo ryumvikana rivuga hagomba kuba harimo humvikana iryo jwi rikomeje impanda ririmo ritanga ubutumwa bwiza bw'ubwami burimo butumenyesha bino bintu byose bigomba kubava bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma kandi ibyo ngibyo bigomba gukorwa binyujijwe mu muntu umuhanuzi kubera ko nta na kimwe uwitekayeho Yehova akora atabanje guishyurira amabanga ye abagaragu be babahanuza amunsi igice cya gatatu umurongo wa karindwi nuko rero nanone mwitegereze mu gutegeka kwa kabiri igice cya cumi n'umunani umurongo wa cumi na gatanu kugeza kuri cumi n'icyenda aho ngaho niho umuhanozi mose atubwira ati nzabagurukiriza umuhanuzi uwo umeze nk'awe azaba ari we mwumvira none se kubera iki havuzwe ngo tuzamwumvire uwo muhanuzi reka tuze twumve impamvu ku murongo wa cumi n'umunani muri kino gice cya cumi na gatanu mu gutegeko kwa kabiri nzabagurukiriza nubwo ngo ni umuhanuzi umeze nka mose witeka imana yawe izabagurukiriza umuhanuzi umeze nkange ukomotse hagati muri mwe nzashyire amagambo yanjye mu kanwa ke ntimwumva n'iki imana ishyize mu kanwa k'uyu muhanuzi ni amagambo y'imana ese uyu mugabo uyu muntu azaba arimo avuga iki arabuze ngo azajye ababwira ibyo mutegetse byose ibyo azaba arimo avuga byose bizaba ari ijambo ry'imana ijwi rya yesu kirisito rizaba ririmo ryumvikanira muri uyu muhanuzi rero murumva yuko igihe cyose hagaragaye umuhanuzi nk'uko byagenze mu isezerano rya kera aho habaga hari ijwi ry'imana ririmo rivugisha ishyanga rya ibyo nanone turabisanga no muri zakariya zakari igice cya karindwi umurongo wa cumi na rimwe kugeza kuri cumi na kabiri ahavuga ati haravuga ku ishyanga ry'abayoborari aribo batifuje kumva ijwi ry'imana ariko banga kumva bantera umugongo bakipfuka mu matwi ngo batumva ndetse binangiye imitima imera nk'ubutare ngo batumva amategeko n'amagambo uwiteka nyiringabo yatumishije umwuka we ayavugira mu bahanuzi ba kera nicyo cyatumye uburakari bwinshi buturuka ku uwiteka nyiri none se ni muri bande imana yanyuzaga ijambo ryayo ni mu mwuka wayo umwuka wayo anyuze muri bande anyuze mu bahanuzi ari bo bahanuzi b'imana rero igihe batifuje kumva abo bahanuzi ntabwo bifuzaga kumva ande imana rero uko niko murimo mwumva ubwiru buvuga kuri iri jwi ry'imana ririmo rivugisha ishyanga ryayo iteka ryose rikumvikanira mu muntu rikumvikaniramo umuhanuzi ni mwumve ndetse no mu baheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere ugakomeza aho avuga se uwo ni pawuro kera imana yavuganiye na ba sogokuruza mu kanwa k'abantuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi ese ni muri bande imana yavuganiyemo na ba sogokuruza aribo ba heburayo ntabahanuze imana yabavugiyemo naho muri iyi minsi imeruka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo ni ni yesu kirisito umwana wayo aho bavuzwe ko hari iryo yatuvugishije muri iyi minsi imeruka turimo turabwirwa iminsi imeruka kandi wamaze gushira imyaka hafi ibihumbi bibiri kubera ko iminsi imeruka yari yaratangiye igihe kirisito yari yarimo abwiriza aharatugati uwo yashyiriyeho kuba umuragwa wa byose ari nawe yaremesheje isi cyangwa se ahari hose rero twumvise uburyo imana yavuze n'aho imana yari yashyize ijambo ryayo imana yavugiye mu bahanuzi bayo ariho yashyize ijambo ryayo mu kanwa kabo bahanuzi niyo mpamvu abahanuzi b'imana ni bo kanwa k'imana mu gihe imana iba yabatumye ni uko bakamenyekanisha ubutumwa imana iba yashyize mu kanwa kabo none se bimeze biti iby'abo bantu babandi badashishikazwa no kumva ijwi ry'imana baryumvira muhanuzi bayo ahangaha mu gutegeka kwa kabiri igice cya cumi n'umunani haravuga ati ariko utazumva amagambo yanjye uwazavuga mu izina ryanjye nzabimuhora murumva yuko izi ni inshingano za buri muntu wese gutega amatwi ijwi ry'imana mu gihe uwo muntu aba agenewe kubamo rero iri jwi ry'imana ryumvikana rinyujijwe mu muhanuzi mesaje uw'imana iba itumye muri icyo gihe rero umuhanzi munsi aravuze ngo azaba ariwe mwumvira abariwe mu mvira ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo rero ntabwo ari ryanjye ntabwo ari ibyo ntabwo ari uko ngo ntabwo ari ryanjye ryigisha Hoya uko niko abantu bagiye batekereza no mu gihe cya nowa ni mu itegerezi byababayeho umwamiyesi ukwisita avuga ko kuza k'umwana w'umuntu bizaba nko mu minsi ya nowa ubwo abandi baryaga bakanywa bakarongora abo ngabo bose ndetse igihe umunsi nawe yinjire mu nkubye ntago babimenye umwuzure uraza urabatwara bose urabareba burabose ntibabimenya kugeza ubwo umwuzure waziye urabatwara bose n'iki batamenye ntago bamenye ijwi ry'imana ntago bamenye umuhanuzi w'imana mu yandi magambo ntago bigeze bakira ubutumwa bw'imana rero hariho amadini menshi muri kiriya gihe hariho n'abayobozi bakomeye bo mu kiriya gihe ariko mu uburyo ntago bifuje kumva ijwi ry'imana baryumvira mu muhanuzi nowa kandi umuhanuzi nowa ni umuhanuzi wa dispansasiyo rero mwumve uburyo abantu b'icyo gihe batifuje kumva ijwi ry'imana baryumvira muri urya muhanuzi witwa nowa bararimbutse igihe umwuzure waje rero mwumvise yuko imana muhanuzi zakariya yavuze yuko ishyanga rye burayu batifuje kumvijwe iry'imana baryumvira bahanuzi abo imana yabaga yabatumyeho nicyo cyatumye uburakari bukomeye bw'imana bumanukira ishyanga ry'abaheburaye noneho mwumvise n'uburyo wavuzwe utazumva amagambo yanjye wazavuga mu izina ryanjye nzabimuhora murumva yuko izo ni inshingano za buri muntu ku giti cy'imbere y'imana kubera amagambo azaba yaravuzwe muri icyo gihe niba atayakiriye azasigara afite ibibazo bikomeye cyane mu maso y'imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya gatatu mirongo cumi n'abiri na makumyabiri na kabiri ndetse n'umurongo wa makumyabiri na gatatu wo aravuga ngo utazumva icyo uwazavuga mu izina ryanjye nzamurandura mu bantu uwazasigara yaranduwe mu ishyanga ry'imana mu yandi magambo uwo nta murage na muto azasigarana mu ishyanga ry'imana uwatakaza uburenganzira ku bugingo bw'iteka ryose rero murumva yuko ibyo ngibyo birakaze biri seriye cyane ku tuko twebwe tubasha kuba twabyitekerereza rero mukumva ko muri buri gihe na buri dispensasiyo imana yagiye ituma umuhanuzi aho muri we imana yabaga yashyizemo ijambo ryayo uwo kandi yavugaga buri kintu cyose imana yabaga yamutegetse kuvuga rero twitegereze igihe natwe turimo dutahure iby'imana izaba irimo ivuga muri kino gihe cyacu ndetse tumenye ngo ninde izaba irimo ivugiramo ibyo bintu byose twabwiwe yuko ari muri marayika mesaje we muri we niho bino bintu byose bizamenyekanishirizwa ibyo ni ukubera iki ni ukubera ko muri uyu mureyika mesaje wo mu gisekuru kuko iyo ubereye ko umeze muri dispansiyo bwamye muri we hazaba harimo ijambo rya yesu kirisito ryashyizwe mu kanwa k'uyu muhanuzi mesaje ndetse no ku mutima w'uyu muhanuzi mesaje aho niho umwuka wera azaba ari yesu kirisito umwuka wera azaba yahihishe arimo ayihishurira avugisha ishyanga ry'itorero rye abavugisha anyuze muri uyu muhanuzi mesaje rero twamaze kugera mu gihe ubwo bino bintu byose bigomba kumenyekanishwa mu bana b'abahungu n'abakobwa'imana bose ariko bikamenyekanishwa binyujijwe mu ijwi rya yesu kirisito ariyo iyi mpanda ivuga ku munsi wa nyuma kandi twamaze kugera mu gihe ubwo ubwira ubw'iyi mpanda ivuga ku munsi wa nyuma yamaze guhishurwa kandi none turi mu gihe ubwo iyi manda y'iryojwe rya kirisito irimo ivuga iyi manda irimo iratubwira bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze bityo ikaduhishurira buno bw'inobwira bwose bw'ubuhanozi bujyanye n'uyu munsi wa nyuma rero hakoreshejwe ubutumwa bwiza bw'ubwami y'u rwanda n'itorero ry'umwamiyesu kirisito nibwo rihera ko rigahishurirwa ubwirwa bwo kuza kwa kabiri kwa kirisito aje nk'intare y'umuryango wa yuda, umwanya w'ami kandi umutwaro abatware aje gukora umurimo we wo kurekarama kwisubiza ibye byose kugira ngo bityo twakire kwizera guhishurirwa kuduhesha guhindurwa no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma maze tujye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama mu rugo rwa data wo mu ijuru rero twari duteze amatwi iyi mpande iyo ariyo mpande ivuga ku munsi wa nyuma iyi niyo ya mpanda n'ubundi pawu uravugaho mu batesaronike ba mbere igice cya kane umurongo wa cumi na gatatu kugeza kuri cumi na karindwi aho atwigisha yuko umwami umwamubwe azamanuka avuye mu ijoro afite ijwi rirenga nubwo ngo ijwi rirenga ari ryo jwi rirenga ndetse n'iki kindi n'impanda y'imana ndetse ni iki kindi reka tuze tubyumve uburyo paul abitubwira ahangaha atubwira bino bintu byose byumvikana hano aravuga ati kuko umwami ubwe azamanuka nijwi irenga ndetse n'imanda y'imana nuko uko muri kirisito nibo bazabanza kuzuka mbere na mbere maze natwe abe ari twasigaye tuzayera ko tuzamuranwe nabo mu bicu gusanganira umwami wacu uko niko tuzabana abana n'umwami wacu iteka ryose rero ahangaha twumvise isezerano ryo kuza kwa kirisito hamwe n'ijwi rirenga n'ijwi ryamara reka ukomeye hamwe n'impanda y'imana iyi niyo mpanda rero ivuga ku munsi wa nyuma iyi niyo mpanda y'imana cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda ari ryo ryumvikana ku munsi wa nyuma rikazaba ritubwira ritumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho bidatinze iri jwi rikomeye ry'impanda cyangwa se ijwi by'impanda n'ijwi rya kristo arimo atumenyesha ubutumwa bwiza bw'ubwami ariko abunyuje muri marayika mesaje we kandi ku munsi wa nyuma mu gisekuru rikomeza ifuruka muri disipensasio y'ubwami nibwo tuzaba turimo twumva ubutumwa bw'umwami yesu kristo ubutumwa bwiza bw'ubwami ariko tubwumvira muri marayika w'umwami yesu kristo kumutega amatwi rero ni ugutega amatwi impanda irimo ivuga ku munsi wa nyuma kandi akaba arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kuba bva bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma ni ukuvuga ngo muri kino kinyagihumbi cya karindwi aricyo cyamaze gutangira niba twongeye kuri karindare imyaka y'ubukererwe ifite nuko rero iyi manda n'ubundi niyo manda y'imeruka ivugwa na paul mu bakorino ba mbere igice cya cumi na gatanu uwo murongo wa mirongo itanu na mirongo itanu na kane rero iyi manda y'imparuka niyo ibanziriza umuzuko w’abafire muri kirisito ndetse no guhindurwa kwacu twebwe abe ariho turi bazima reka tuze twumvangahe ibyo tubwirwa na paul kumva uburyo atubwira ibirebana n'iyi ivuga reka duhere duhere ku murongo wa mirongo ine n'icyenda ngo mbere intobambere igice cya cumi na gatanu avuga ati kandi nk'uko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara n'ishusho y'uwijuru murumva yuko nk'uko twaje twambaye uyu mubiri upfa ubora kandi dufite n'umwuka umwuka wo mu bushake bwa bw'agahato bw'imana ari umwuka w'isi ni nako tuzambara tukagira n'umwuka wa teufaniya wo mu ijoro wo muri ya gatandatu ndetse tukagira n'umubiri wawe ubwiza. kandi uko niko tuzagira ishusho n'imisusire by'umukundwa wacu mwami Yesu kirisito kandi tuzaba turi mu mubiri wa gisore uzagaragara iteka ryose ufite imyaka iri hagati ya cumi n'umunani na makumyabiri n’umwe. uwo rero ni umugisha ukomeye cyane kirisita afite intore ze zose arizo nta maze zose ijwi rye kandi ziri mu gisekuru zagenewe kubamo abo ni abagiye ijwi rya kirisito bakaryumvira muri mesaje wo muri buri gisekuru noneho reka dukomeze dusome ahangaha ibyo pawuro tubwira ahakomeje nuko bene data icyo mvuga ni iki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'imana kandi ibibora bitabasha kuragwa ibitabora dore mbamene ribanga ntituzasinzira twese ntimwumva iri ni ibanga ni ubwiru ntituzasinzira twese nvuga ngo ntago twese tuzapfa ahubwo twese tuzahindurwa iyi twese ivugwa aha ngaha ni abagize umubiri w'ibanga wa kirisito aba afite amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwami ntama aba ngaba ni bo abizeye kirisito nk'umucunguzi wabo barangiza bakakira umwuka wera muri ayo magambo bavukiye imbere mu itorero ry'umwami Yesu isusristo bamaze kwinjira imbere mu bwami bw'imana bafite ubugingo bw'iteka ryose nuko rero abangaba nibo bafite isezerano ryo guhindurwa niba bariho ari bazima niba barapfuye ariko bafite isezerano ryo kuzukira mu mibiri y'iteka ryose ihawe ubwiza kugira ngo babeho iteka n'iteka ryose bari muri uwo mubiri w'iteka ryose maze bityo babane na yesu kirisito bategetse mu bwami bwe imyaka igihumbi nyuma yaho ndetse no mu iteka n'iteka ryose akomeje havuga ati mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumura no guhumbya ubwo impanda y'imeruka izavuga impanda izavuga koko ahangaha bundi bushya twongeye kumva iyi mpanda ni impanda kandi ivuga ku munsi wa nyuma maze abapfuye bazi uko ubutazongera kubura maze natwe duhindurwe rero haje guhindurwa kugira ngo duhinduke abadapfa tugire umubiri utapfa utabura kandi witeka ryose kugira ngo ndetse tubane na kirisito abami ndetse n’abatambyi, iteka n'iteka ryose kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora n'uyupfa ukambikwa kudapfa nibwo hazasora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha murumva yuko guhera icyo gihe ugakomeza nta rupfu ruzongera kubaho mu ntore z'imana kubera ko tuzaba turiho turi mu mubiri w'iteka ryose rero uko niko tuzaba tumeze turi imbere mu bwami bw'ubwiza bw'umukundwa wacu umwami Yesu kirisito twimye ingoma abami n’abatambyi turi kumwe na yesu kirisito Umucunguzi wacu rero murumva yuko mbere y'umuzuko habanza kuvuga iyi manda y'imperuka kandi iyi manda ivuga ku munsi w'umwami nk'uko byanditse mu byarishuri igice cya mbere umurongo wa cumi n'uwa cumi na rimwe kandi umunsi w'umwami aricyo kinyarwanda cya karindwi ni wo munsi w'imperuka noneho nimwumve uburyo yesu christ nawe abivuga avuga kuri uyu munsi wa nyuma mu butumwa bwiza bwa yohana igice cya gatandatu umurongo wa mirongo ine aho avuga ati kandi ibyo data wanumye ashaka ni ibintu kugira ngo umuntu wese witegereze umwana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho nanjye nzamuzure ku munsi wa nyuma ku munsi w'imperuka ese ni ryari kirisite avuze yuko azazura abamwizera ariko bamaze gupfa mu mibiri yabo ifatika avuze yuko ibyo ari ibyo ku munsi wa nyuma umunsi w'imperuka kandi impanda y'imperuka ariyo ivuga ku munsi w'imperuka cyangwa se umunsi wa nyuma mwumvise yuko ari ijwi rya yesu kirisito ari ryo ryo ku munsi wa nyuma rimenyesha itorero bino bintu byose bigomba kuba vuba bidatinze mbi nyuma yuko hamaze gutangwa ubutumwa butangwa n'iyi manda y'imperuka cyangwa se ijwi rikomeye ry' impanda aribwo butumwa bwiza bw'ubwami kandi igihe hazaba hamaze guhamagara uno ni ugukusanyirizwa mw'intore z'imana intama zose za yesu kirisito nyuma yaho nibwo hazakurikiraho kuzuka ko abasigaye bose bo w'ibanga wa kiriso bamaze kugenda bari muri paradizo imibiri yabo ifatika ikaba yarapfuye nyuma yaho baziyereka abera bazaba ariho muri kino gihe aho ariho hazaba ari intore z'imana za kino gihe bazagaragarira mu mugisekura icyo bereka ko bari mu mubiri witeka ryose nivuga ngo bazatwiyereka nuko natwe ntitubabona natwe tuzahera ko duhindurwe uko niko tuzahera ko tugire umubiri wacu witeka ryose natwe rero mwumvise yuko ibyo byose ni ibyo ku munsi wa nyuma umunsi w'imperuka impanda y'imperuka niyo ku munsi wa nyuma ijwi rya kirisito ririmo rizura cyangwa se ijwi rizazura abapfiriye muri kirisito ni iryo ku munsi wa nyuma kandi ijwi rya kristo rihamagara arikurusangiza hamwe intore nabyo iryo jwi niryo ku munsi wa nyuma ijwi rya kristo ryumvikane muri marayika mesaje we muri uko kuvuza iyi mpanda yo ku munsi wa nyuma mwumvise yuko iryo jwi rya kristo ni iryo ribanziriza umuzuko w'abapfire muri kristo ndetse no guhindurwa kwacu twebwe aba ariho turi bazima nuko rero nta muntu n'umwe ushobora guhindurwa atumvise mbere na mbere iyi mpanda ariyo ivuga kuri uyu munsi ku munsi wa nyuma nuvuga ngo atigeze yumva jwi rikomeye ry'impanda ari bwo butumwa bwiza bwubwami burimo bubwirizwa n'uyu marayika w'umwami yesu kristo asizwe uyu marayika asizwe n'umwuka wera kristo yihishe kandi akihishurira muri marayika mesaje we azaba barimo atubwiza ijwi rikomeye ry'impanda kandi azaba arimo aduhishurira bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze twari duteze amatwi ubwiro bw'impanda ivuga ku munsi wa nyuma munsi w'imparuka kandi iri jwi ry'impanda rigahamagara rikusanyiriza hamwe intore zose z'impanda ni nk'uko buri mpanda yo muri buri gisekuru cy'itoro ry'abanyamahanga ryabaga ijwi rya kristo muri buri gisekuru niyo mpamvu dutahura ko iryo jwi ryumvikaniraga muri mesaje wa buri gisekuru ari kristo urimo avuga avugira muri mesaje wa buri gisekuru mu gisekuru cyabaga kigezweho uwo niuwo yabaga yatumye mu gace ahasorejwe nk'igisekuru cya mbere yarangiza nawo akavugisha intore ze ni nako avugisha intore zo ku munsi wa nyuma azaba ari hehe mu gace kajyanye n'igisebe kuri cyo birekomeza imfuruka no muri dispansiyo bw'ami kandi ni mu gace kajyanye n'uyu munsi w'imiruka ariho muri amerika latina ndetse na karayibe kirisito yavugiye muri ba mareka ba mesaje be yavugiye muri azeyo hagati ari muri Pawu mu bufaransa yari ari muri irenewu naho nyuma yaho yavugiye muri maritini no muri koromba na ruteri na wisireyi ndetse aho hose ni mu burayi nyuma yaho yavugiye no muri amerika amajyaruguru ari muri revera wiliya marion buranamu niwe wabaye mesaje w'igisego cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga aba ndetse integuza yo kuza kwa kabiri kwa kirisito naho rero kuri uyu munsi wa nyuma yesu kirisita ari mu mwuka wera azaba arimo avugira muri marike mesaje we azaba arimo avugira he muri amerika y'aratirina na karayibe ariko gace kari gasigaye gusa mu burengerazuba ni ukuvuga ngo mu burengerazuba bw'isi ariko ku mugabane w'isi w'amerika kugira ngo imana bityo isohoze amasezerano ajyanye n'uyu munsi wa nyuma munsi w'imiruka kubera ko amasezerano yose ajyanye n'igisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga yasohorejwe mu gice cy'amajyaruguru muri amerika y'amajyaruguru ariko ku mugabane wa amerika none ubungubu rero kugira ngo hasozwe ibintu bijyanye n'uyu munsi wa nyuma byo mu gisekuru mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka aricyo gisekuru cya munani ndetse muri Yesu y'ubwamiyesukirisita ari mu mwuka wera ahera ko akajya muri amerika latina na karayibe kugira ngo abe ariho atuvugishiriza atuvugisha akoresheje irikomeye ry'imihanda tumenyesha bino bintu byose bigomba kuba kubaho bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma arimo avugira mu banyamerika latina ndetse n'abanyakarayibe ndetse ari imbere mu itorero ry'abanyamahanga uko niko duhamagarwa tugakusanyizwa hamwe twese nk'intore z'imana rero mwumvise agace iri sezerano rizaba ririmo risohorezwamo ubu ubwiru ariko bwamaze gushyurirwa iy'itorero ry'umwamiyesi ukirisito ryo mu gisekuru k'urcyo reka imfuruka ndetse muri dispensasiyo bwamiye ubu bwira bwamaze gushyurirwa muri amerika latina ndetse na karayibe kugira ngo bityo buno buno butumwa ari bwo buhishura buno bwiru hamagaraguhakusanyizwaamwe intore zose z'imana ubwiru bw'impanda ivuga ku munsi wa nyuma umunsi w'imperuka ese intore ziri hehe zagombaga kumva impanda bagombaga kuba ari hehe muri amerika latenda na karayibe none turaha muri amerika latinda na karayibe duteza amatwi impanda ivuga ku munsi wa nyuma none dore ubwiru rubw'impande ivuga ku munsi wa nyuma ubu bwira bwamaze guhishurirwa twebwe bwiru bwarahishuwe. ntabwo bukiri ubwiru ukuri twe ahubwo ni ibyahishuwe ni uguhishurirwa uku ni ugushurirwa ku ijwi rya yesu kirisito ryumvikana muri marike mesaje we arimo aduha ubutumwa bwe ubutumwa bwiza bw'ubwami kandi akoresheje buno butumwa akatumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma ubwiru bw'impande ivuga ku munsi wa nyuma ryaba ihirwe rikomeye cyane kuri yewe kubona ari kumwe namwe muri uyu mwanya ndimo mbahamiriza abone ubuhamya ngo urebana n'impanda ivuga ku munsi wa nyuma umunsi w'imperuka icyampimana igakomeza kutuvugisha ikoresheje ino manda y'imperuka ijwi rikomeye iry'impanda ariyo mpande irimo ivuga kuri uyu munsi wa nyuma maze ufite ugutwi icyo umwuka abwira amatorero kuri uyu munsi wa nyuma akoresheje iyi manda y'imparuka cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda ndetse rinyujijwe muri marike mesaje we ari muri amerika Latina ndetse na karayibe kandi icyamavabu bidatinze twese tugahindurwa tukajyanwa mu birori by'ubukwe n’intama mu ijuru mbashimiye cyane uburyo mwateze amatwi mwitonze kandi mwese mukomeze mugire amanywa cyangwa se mugoroba usendereye imigisha myinshi y'umukuru wacu mwamiyesukirisito rekamba asigane na revera migueli marine kugira ngo akomeze ndetse asoze uyu mwanya wacu muri uyu mugoroba arimo ndetse ashimira Yesu yesukirisito nyuma yaho turaza kuba turi matewara ni ahitwa matiwara isa kumi n'ebyiri n'igice z'umugoroba kugira ngo bityo tuze ko turimo tuvuga ku isomo ryitwa ni isomo ryitwa ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa kirisito ari kumwe n’abamarayika be ku munsi wa nyuma umunsi w'imparuka ni byiza rero icyami imana igakomeza kuba imigisha kandi imana ibarinde hamwe natwe revera migeli berimudezi marine imana ibaha imigisha